Yambaye neza, ariko nanjye nsigaye nkabyo, nsigaye nanjye nifata no guhinga. Nambaye imyenda isa gutya ye baba we. Ariko abantu bayishuka kwe, ifata imyenda yanjye ihenze nkayishyira inyuma, nkayisimbuza ihenze ye baba we. Imyenda yanjye ntayo izongera gusaza, ndabibonye. Umva, ngiye kuza mfata agasengeri nkashyira inyuma y'umupira. Umupira ni wo guhenda, ni wo gufite agaciro karenze, kugira ngo kizongere gusaza vuba ra. Ipantaro yanjye se hamba nayiteguye, urambonera iyi nkweto yanjye yora ko nkwiye n'amasogisi yewe we, nta nubwo izongera gusaza wanjye. Nkwereke ukuntu ugiye guca bigenda. Ndasaza nyuma y'ibindi. Cyabura ntazongera kugira umwenda ngo gutuza ayanjye, ntaza aragendera, ntabwo azongera kugendera ubusa rwose. Reka nkwereke. Yewe we, nagateguye neza ahubwo, nagateguye. Nta nubwo babandi bose bishukaga ndabarenze. Sha, ubu nifatira umuhoro wanjye mpita nanitaye.